Papa Pascal, Nishimwe Blaise, Joachim Ogera, Mbirizi Eric, Eric Nyendayimana, Ganijuru Ishimwe Eli, Prince Rudasingwa, Ndekwe Felix, Ruvumbu Heritienzinga, Musa Esenu, Twagirayezu Aman, Muzamu Rwatubye Abdul, Hategekimana Boner, Andre Onana. Awo nabakinye 22 wa 23 ni iraguha haje ariko kubera ko avunitse uyu musore bamusize hanyuma nibongera mundi Kamara rero yagombaga kurira indege cyangwa se yagombaga kujyana nabo ariko imyitozo ku munsi w'ejo Rayon Sports yakoze Kamara yakoze amakosa akurikira bakoze imyitozo kwa kuno umutoza barimo guturuna effective mu myitozo ikipe ya mbere murajyana mubanze mukine ningira bo nifuza guhinduramo wora yafata Shozibru yihindura yuriya mugende muhinduranya mbega Kamara banza muri ekipe A ekipe ya mbere hanyuma bakinye mita ya mbere mita ya kabiri hari inyinga bwira Kamara ngo Shozibru yawe yime uje muri B afata Boubacar Traoré amushyira muri ekipe A bwa buryo bwo guturuna Kamara fata Shozibru ahita yikubita hasi ayikubita hasi arangije aravuga ngo umutoza ngura nkuruga cyane toza aramubwira ngo turimo turahindura wowe jya muri B ntabwo ari ngombwa ko uruha muri A ntuzi ikipe zakinisha Kamara ati no Breze wa Mateso nawe aramubwira ahita amubwira mu Kinyarwanda aramubwira ngo urakorugana urakorugana cyane nawe kandi nta kintu kinabwira donc abwira Kamara Yego. Kamara itamubwira ngo tetwa. Mu gifaransa. Na nibindi bitutsi bitari ngombwa ko nsubiramo. Barangije fata Shozibru aragenda yicara iranze rwose. Imyitozo ayivamo barakomeza bakomeza gukora imyitozo gusa bamwe mu bafana ntibigeze babyishimira. Hanyuma bashoje imyitozo bakora serikire bagiye gusenga Kamara ntigeze azamo. No muri ya serikire yigumira hanze. Tukamara biza gutuma bamusiga makuru hari nuko Kamari sana isasho guhagarika muri ekipe Rayon Sports kubera iyo indiscipline yagaragaje ikomeye cyane bisa nkaho agatiye n'umutoza arimo ikibazo numva ngo birashoboka ko Kamara yamba ari mukuri ariko ikipe iri gutsinda utarimo buryo buri zero nta kintu buvuze nta kintu ubikivuze muri club nta kintu na kimwe buvuze uko byagenda kose ikipe iratsinda buryo waba ufite ishingiro ikipe itsindwa kubati banyicerize bigaragara icyo cyawe icyo cyanje Ari kwiyudakina wasiri ikipe ikabona resulta niyo waba uri Cristiano Ronaldo bimwe twavugaga muri Man United niwe wibona Cristiano muri Man United yari umukinnyi ufite statistics nziza ariko biza kugera igihe umutoza asa nk'umwekarisemo Manchester itangira kugenda ibona resulta Cristiano atarimo niba ubyibuka Cristiano yasutse muri yavuye kuri bande tushinjira muri vestiaire match itararangira niba ubyibuka yego inshuro zigera kuri ebyiri yaranakorugana cyane ariko kubera ko Man yabonaga resulta Cristiano atarimo ubwo Cristiano yahindutse zero byaje no kurangira Cristiano yimennye inda birangira Cristiano avuye muri ekipe ya Manchester United muri ubwo buryo so Kamara abamwegereye bamugira inama n'umukinnyi usanzwe udashamaje utari ku rwego rwa ba Emmanuel Okwi banyuze inyarugenge utari ku rwego rwa bataka baremereye sinumva impamvu rero yo kwigira kaganga ngo umve ko umuntu udasanga utagomba kubwirwa birashoboka ko hagati yawe n'umutoza bya babirimo pe ariko se ko utarimo kandi bakaba barimo gutsinda niwe muntu ukwiriye no guca bugufi kuko ibintu yaje muri Rayon Sports bamwitezemo na kimwe yabahaye yakwiye kwishaka gatuza wumva umuntu mukuru uvuga ayo magambo maje kutubwira hari n'abandi baranga ba Pascal batoya nitwere muri Sports nanga imeze neza iyo imyitwarire itari myiza na resulta zawe zitagaragara kandi ekipe iri gutsinda utarimo kumagarika birashoboka nta n'ikintu Rayon Sports yabihombye kinini amakuru hari nuko anasinya umwaka umwe Eh buryo ntabwo ari ibiri. Abenda no kurangira. Kabisa. Turabura se yasinjije cyangwa ni? Umwe nawe. Eh biyo korohera Rayon Sports. Umwe umwe kandi amakuru ufite nuko karunga rwose. Bigoye ko zakomezanya na Rayon rwose. Yego. Reka dutumikira badutumye tugaruke mu kanya dukomeza muri Rayon ndetse n'ibindi byinshi bivuga muri shampiyona. Ejo bazahirirwa hanyuma bakina umukino ku munsi wo kuwa gatandatu bakina n'ikipe ya Rutsiro. Ariko amakuru ari guturukayo Kazungu akavuga ko rwose ngo Premier Rutsiro yamaze kuzamuka cyane pe. Igeze kuri 200. Gutsinda rayo Premier hejuru.
cyo ni cyongera ingufu umukino rero wo kwa gatandatu cyane rwose ari akenshi prime kwitanga ni kimwe ariko gukina ni ibindi ko hari igihe ikipe niyo yitegera miliyoni buri mukinyi iratsindwa ko ngo Rayon Sports nibiri tayari gushaka igikombe ayo wategera abakinyi ariyo yose iramutse itsinzwe kwa gatandatu ntabwo kibazo kizaba ari prime bakiriho iri hejuru izaba ari bya bindireye gusubiye mu byayo kwa kundi yagiye itakaza ntabwo nemera ko re yitakaje kuri Rutsiro byaba ari ko Rutsiro yategewe prime iri hejuru twaba ari ugutakaza gusanzwe byaba ari ugutakaza bisanzwe